ubundi nyakunda kugira abantu ngo hari amahirwe abiri amahirwe ya mbere nuko itorero ritarakurwa mu isi ayo ngayo niyo mahirwe ya mbere amahirwe ya kabiri nuko uyu munsi wisanze ukiri mu buzima umuntu wese wabaye mu isi uriho nyakunda kubivuga ngo nabona bwake yakabona abonye izuba akabona abonye umucyo akabona Imana imugiriye neza ajya amenya yuko Imana ivuze ngo iracyagutegereje kujya ngo umukandida w'amahirwe y'ubugingo twari twarabo kugirirwa umujinya nk'abandi bose ariko ubuntu bw'Imana bubonetse Imana ishimwe natwe turakizwa dukurwa mu byaha by'ubyo butandukanye hanyuma ari igihe gikurikiyeho ari cyo gihe cyakangaho ubwo cyakane kwego turi kugiye cyagatatu cy'ingoma ya Kristo ku ngoma y'ubuntu n'imbabazi noneho rero igihe kizakurikiraho ari nacyo burya cyanyuma igiteye n'ubwoba ni igihe kitwa igihe cyo gucungurwa n'amaraso y'umuntu ku giti cye twebwe igihe cyacu turi mu gihe cyitwa igihe cyo gukora kw'amayoberane y'iki y'uwo mugome cyangwa se y'umwijima cyangwa se ya Satani ubu twebwe niho duhagaze duhagaze hahandi Satani aza akakwereka ikintu akakwereka ko ari cyiza ariko umwe imbere hahishemo uburozi aho ngaho rero twe niho duhagaze udafite amaso abireba rero ararimo bakureba akabona ngibyo rero abantu benshi bafashe umwijima bahita babucuramo icyo bitango na agakiza ariko ntabwo ari agakiza ka Kristo ibyo rero niryo hema bitwikirije barimo baragenda kandi aho bigoye cyane kurusha n'umupagani wa wundi utazi utaramenya n'Imana nawe twatimo tugana n'umuntu atwigisha atubwira ikintu gikomeye aravuga ati buriya kubwiriza umupagani utarakizwa utaramenya Imana byoroshye cyane kurusha kubwira nyirandabizi niyo mpamvu nyine twicara tugavuga ngo itorero riri muki riri mu ntambara ntabwo itorero giye mu ntambara none ahanga abantu bajye babimenye itorero riri mu ntambara kuva rigitangira kujya gute kubaho guhera kuri bya bihe twabonye bya mbere bya bindi by'umutima nama iyo umuntu yazanaga akavuga ati ariko buriya Robert tumuhe uretse ko abantu badashaka kujyana n'ibihe by'ijambo ry'Imana bakajyana n'ibihe bya za politike bakajyana n'ibihe bya za siyansi zo mu isi mbese bakarebera muri viziyo yo mu isi ariko ubundi burya isi kugira ngo itungane igire n'amahoro igubwe neza burya ubundi akajyana n'ibihe by'iki by'ijambo ry'Imana naho ubundi isi kugira impamvu isi igira intambara n'ibibazo n'ibindi byose nuko yakigenda inyuranya n'ijambo ry'iki iri kugenda au contraire ho kontrere buriya nicyo kibazo rero uwo nisi ifite nima bubona intambara ukabona amahano ukabona tugeze mwisi y'abatinganyi ubu rero nukuvuga ngo yivuze ngo umuntu ni umutinganyi ukabyerura gutya ku mugaragaro icyo gihe isi yose itigira gute ihita iguhagurukira kubera ko urimo kuvuga nabi imirimo yabo imirimo yabo umuntu yisingiye shop hari ukajya kuyivuga nabi mu gasozi akagufata ahita akujyanisha hehe muri gereza cyangwa se agira gutya akanakwicisha turi mu isi y'itorero ntabwo turi mu munezero mu yandi magambo ntabwo turi iwacu mu yandi magambo ntabwo turaho kwishimishiriza nk'uko abisi babigenza niyo mpamvu itorero rikwiye kuba ritandukana n'iki rititandukana n'abisi intambara zose zihagaramo aho ukuntu urwana izo ntambara nibyo bizakwiza mu bwami bw'Imana cyangwa se ukazatsindwa abapagani bahungira ikibazo mu byaha yego none abakiranutsi bahungira icyaha mu kibazo reka ngusuhuze neza shuti muvandimwe wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu ukomeze ugubwe neza kandi ukomeze ube amahoro nizere ko aho uherere hose ushima Imana ubwami bw'Imana bukomeje kukurinda kugira ngo ubwo umwijima butakubohoza kuko n'ubwami buhanganye ariko uwiteka nakomeza kurebesha mu maso he heza ngira umugisha n'Imana kuri kamera kongera kwakira umuvandimwe umuyobozi mukuru w'ishyanga ryera TV muraho neza Yesu ashimwe Yesu Kristo nahimbazwe iminsi myinshi kuri twese twari tuburanye bagiye kwihererana n'Imana naje gusanga gutinda mu bantu bituma batwanduza iby'abana ariko iyo utindanye n'Imana usa nayo Imana buryo usa nayo ukwiriye kuza kuvuga iby'Imana yavuze kurenza uko wirwa mu bantu kuvuga iby'abantu bavuze cyane rwose shima Imana rero kuba nongeye kukwakira ariko hari umuntu dukurikiye ashobora kuvuga ati se tugiye kuganira nande ninde turi kumwe nawe twibwire hanyuma dushyire imbere y'Imana tugane iki Imana ishyize ku mutima wawe byanze bikunze ufite ikintu Imana itumye ku bantu bayo kuri wowe ngo tubwire hanyuma mbwire n'abantu badukurikiye muri kumva ufite intege nkeya yarwaye nari nzi ko norohewe ariko ndumva nongeye gukomeza kurwara ariko Imana izamimbaraga
Umura Imana igomba kugukiza. Yego. Kuko Imana idukunda urukundo rukomeye. Duruta n'urugo twe twakwibwira. Yego. Kuko urabizi ku muririmbyi yavuze ngo urukundo rwayo ruruta ibintu byose. Ariko umura Imana iragukiza. Oya ndiye fite ibyiringiro fite ubugingo nitanyiza. Nta kibazo fite cyo gutaba. Igi Imana tugirira ni byiza. Tifite ibyiringiro kandi tifite icyizere. Kuko icyo nzi neza nuko yavuze ngo nidusaba twizeye tuzahabwa reka dusabe twizeye kandi tuzi neza ko Imana yacu itwumva kuko ni Imana yo kwizerwa amen amen nitwa Sezibera Jean Claude yego nkuko arabivuze umuyobozi w'ishyanga rya TV hanyuma narimaze iminsi ntahari narimaze iminsi ntahari ariko none nongeye kugaruka amen buri gihe kigirije buri kintu cyose kigenda kigihe cyacyo Ubu kini gihe cy'iki ngiki kiganiro cyangwa se cy'uyu munsi nyine. Yego. Reka dusenge Imana hanyuma tuganire. Twanzike cyangwa se tuganire. Yego. Kugira ngo nabadukurikiye nabo babashe kungukirwa kuko natwe ubwacu turaba turi kungukirwa. Kristo urera kandi urakiranuka. Haleluya. Izina ryawe risumba ibintu byose nta kintu na kimwe cyakurogoya. Nta kintu na kimwe cyakuvangira mu migambi yawe. Urakiranuka. Uri Imana yaremye ijuru n'isi n'ibyaremwe byose icyubahiro ni cyawe mwami Imana. Ndagushimiye cyane kandi ndi kumwe namwe Data Robert. Amen. Nabandi bose baduteze amatwi cyangwa se badutega amatwi bakatwumva. Bakunda ishyanga rya TV bakunda ibiganiro by'ubutumwa bwiza tugenda ducishaho. Mwami turagushimiye cyane kuko ni utanga kubaho no utanga kuramuka ndetse no kwirirwa icyubahiro ni cyawe mwami. Amen. Aka kanya keza tujye muri kino kiganiro rero reka wemere cyane igitambo tujye kugutambira kuko waravuze ngo dukwiye gutamba igitambo mu buryo butuma twemerwa reka ubanze weze ubugingo bwanjye n'ubwamwene data kandi tugire neza amaraso ya Yesu Kristo tubonekeho kuko twamenye ko yatubonetseho ngo twaduhindutse abakiranutsi kubwa Kristo kuko nta cyaha kiba kituriho icyubahiro ni cyawe mwami amen urakoze rero ngaho bana natwe udushyigikire mu kanya gatoya tugiye kumarana kandi n'undi muntu wese uzumva iki kiganiro deka umwuka w'Imana azagerekeze mu mutima we abashe gufata umwanzuro mwiza wafashe umwanzuro kandi nawe abashe gukomeza mbese mwami umuntu wese haleluya yifuze kuba umwana w'Imana yifuze kwa mwitorero yifuze kandi ubugingo buhoraho kuko avuze ngo nitukaje duhoza amaso kubiri mwisi cyane ahubwo tuye duhanga amaso yacu kubiri mwijuru Imana ishimwe urakoze rero ngaho tuyoboza umwuka wera ubane natwe dutangiye kweza tugize ku musozo Deki chwa hiru jikumeza kuganza hagati muri twe mwizi na Yesu Kristo mwami wacu. Amen. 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 Yesu na ashimwe kandi Yesu na ahimbazwe. Yego. Imana ishimwe ko yongeye kumbohora cyangwa se kumpa uyu mwanya kugira ngo nongere kuboneka muri uyu mwanya mwiza wo kugira ngo tuganire n'abantu b'Imana. Yego. Twongere twibukiranye iby'uru rugendo kuko niyo ntego nyamukuru. Kuko Yesu yasize avuze muri Matayo 28 ko tuzajya mu mahanga yose tukigisha abantu b'Imana ubutumwa bwiza. Amen. Abazajya bemera tukabatiza mu izina ry'Imana Data n'umwana kandi n'umwuka wera. Amen. Imana ishimwe. Turacyafite amahirwe rero Robert. Yego. Ubundi nyakunda kugira abantu ngo hari amahirwe abiri. Amahirwe ya mbere nuko itorero ritarakurwa mu isi. Ayo ngayo niyo mahirwe ya mbere. Yego. Amahirwe ya kabiri nuko uyu munsi wisanze ukiri mu buzima. Kubera kuko kuba wisanzwe ukiri mu buzima nicyo gishoro cy'agakiza. Amen. Kandi agakiza niko bugingo. Yego. Urumva rero ko ibyo bintu ari byiyenze kandi bifatika. Oya Imana iha amahirwe abantu badukurikiye. Yo kugirirwa amahirwe kwa bakiri bazima no kubitorora ikiri mu isi kuko nirikurwamo amahirwe azabarangiye. Ibyo ngibyo ni by'ukuri. By'ukuri. Yego. Kandi gishoro cyacu cyangwa se cy'abantu. Umuntu wari we wese waremwe n'Imana. Yego. Yabo ukomeye yabo woroheje umuntu wese wabaye mu isi uriho nyahunda kubivuga ngo nabona bwake yakabona abonye izuba. Akabona abonye umucyo akabona Imana imugirie neza. Yego. Ajya amenya yuko Imana ivuze ngo iracyagutegereje kujya ngo umukandida w'amahirwe y'ubugingo. Amen. Uzabyitesha ntacyo witeka azabatarakoze. Yego. Kandi buriya hari ibintu bibiri bikomeye. Abantu b'Imana cyangwa se ubwoko bw'Imana cyangwa se itorero Imana itubunga mungira mwisi ntitudukyura kugira ngo tubashe kuzuza imirimo y'Imana ikeneye kudukora muri iyo minsi
yacu tukiri mwisi buri ni kimana turemeye icyo ngicyo ni kimwe hanyuma icyakabiri rero nuko ibihaya andi mahirwe umupagani cyangwa undi muntu wese utarakizwa kugira ngo abashe kwemera Kristo amubere umwami n'umukiza w'ubugingo bwe aho abarimo abapagani bakibere mu kabari bakiri mu byaha hirya no hino abari nabandi bari mu nzira z'ubuyobe bagiye bayobera mu nzira z'ibyitwa rimwe na rimwe amadini yo mwisi ugasanga abo bose Imana imuhereye barabajwe na bagenzi babo yego Imana imuhereye kugira ngo aramuko Musa bariho kugira ngo ajijuke sinzi ubushize tugana navuze akantu gakomeye ndavuga nti ntabwo Imana izarimurira umuntu mu bujiji bw'ubutamenye Imana izamanze kumenyesha ukuri nimara kukumenyesha ukuri ukwemere cyangwa se ukwange amahitamo Imana yashyize imbere y'umuntu uriho iramubwira ngo imbere yamashyize inzira ebyiri kugira ngo uhitiremo dore inzira y'ubugingo n'inzira yo kurimbuka akandi kantu numva nshaka kugira ngo mbwire abantu icyaha kimaze kuba mwisi twabonye ko urupfu rwajyaga rutwara abantu ndetse rimwe n'abo batarakoze n'icyaha kuko ari umuvumo w'okamyo cyangwa se w'okamyo abantu bose natwe ndetse kugeza ku musozo w'isi arega ni Imana ibisoza icyo yavuze yarabwiye abasekuruza bacu abana nimukora ibi no gupfa muzagira gute muzapfa ijambo ryayo rero ntabwo ushobora gukuka irarindika rikurikirana kuri ibihe n'ibihe imyaka ibihumbi n'ibihumbi Imana ishimwe hanyuma rero tubona ko abantu ba mbere babonetse mu itorero ni abantu babayeho hataraza amategeko yego abo bantu bayobowe n'icyitwa umutima nama wabo umutima ukamubuza gukora ikibi ukamubwira gukora icyiza yawumvira bakora icyiza abo ngabo nibo bantu ba mbere buryo bazaboneka mu muzuko w'itorero abo ni aba mbere aba kabiri ni abantu bazaboneka mu muzuko w'itorero babayeho mu gihe cya wa Mose mu gihe cy'amategeko na nyuma yaho kugeza ku kubambwa kwa Kristo urakoze cyane icyo gihe cyose ukagenda ukageza ku ngoma ya Kristo aho ngo aho hose batwarwa n'amategeko abumviye amategeko rero hamwe yabaga yanditse ku rukuta hariya mu ihema ry'ibonaniro na nyuma yaje kujya mu mitima yabo n'ubundi burya nuko Imana yari yashyize ku mabuye hariya ubundi se siyo mpamvu tubonye ko mbere yaho mbere yari amategeko hari abantu bayobowe n'umutima nama wagize ngo se n'iki cyabategekaga cyangwa cyabayoboraga burya ni amategeko y'Imana buke tubatwunganira mu bwami bw'Imana tuganira abantu bashobora kutajya babikurikirana buriya amategeko ni Kristo nibyo kuko yarakiranuka amen amen Imana ishimwe kandi ngamategeko ni meza umuntu agenjeje uko yikuri iki amategeko buriya ni ikintu gikomeye Imana ishimwe hanyuma icyo cyari gice cy'akabiri nari mvuze cyitorero cy'abantu bazaboneka mu itorero abantu bumviye amategeko ku gihe cy'aba Mose kugeza ku itangira ry'ingoma ya Kristo ni ukuvuga ngo abo bantu bose burya cya Yesu nabwo bari bari mu mategeko niyo mpamvu bazanaga abantu babashoreye erega amategeko ahoraho amategeko y'Imana ubundi ahoraho Imana ishimwe hanyuma rero igihe cya gatatu ni igihe cyacu twebwe turi mu gihe cya gatatu cy'ubuntu cy'ingoma ya Kristo cy'abantu bazaboneka mu itorero ubu twebwe turiho ubu ngubu uyu munsi wa none turi abanyamahirwe b'itorero ubwo wana duhari Robert ubu turi abanyamahirwe b'itorero Pawulo yandikiye itorero abagira ubuntu bwinshi kumenywa n'Imana Imana ikadutoranya kubwo ubuntu bwinshi busaga ubuntu bwinshi twahawe kwemerwa n'iki n'Imana Imana ishimwe arasobanura abantu natwe nitwarabo kugirirwa imbabazi nayo ariko twarabo kugirirwa umujinya nk'abandi bose ariko ubuntu bw'Imana bubonetse Imana ishimwe natwe turakizwa dukurwa mu byaha byo buryo butandukanye hanyuma rero igihe gikurikiyeho aricyo gihe cyakanga ahubwo cya kane cya gatatu mutima nama n'amategeko n'ubuntu yego tuheze no kugiye cya kane twebwe turi kugiye cya gatatu cy'ingoma ya Kristo ku ngoma y'ubuntu n'imbabazi noneho rero igihe kizakurikiraho ari nacyo burya cya nyuma igiteye n'ubwoba ni igihe kitwa igihe cyo gucungurwa n'amaraso y'umuntu ku giti cye itorero ryarigendeye umuganura waragiye umva byararangiye rega abantu badukurikiye reka tuganire neza kugira ngo mutwumve neza iki gihe turimo cy'ubuntu bw'imbabazi n'Imana urukundo kiyobowe n'abanyamahanga mbona ko aribo bagezweho nibo bayoboye naha kuri YouTube utari mu bihe by'abanyamahanga nta wakureba ubu n'ubugiye cy'ubutegetsi bw'isi y'umwiki aha y'umwijima ubu niho turi mu minsi mike itorero rigiye kuzamuka ariko Yesu yavuze akantu gakomeye yaravuze ngo niwe mucyo w'iki ariko ikintu cyamubabaje gikomeye yaravuze ngo yaje mube ntibamwemere ariko abe ntibamwemere nibana mumenye
nukubwa ngo rero hano turi hari umwijima hari niki hari numucyo itorero parikiri mwisi eh umucyo uracyarimo kuko bibiri yarabivuze ngo ngibyo umucyo wise eh rero cyo giye cyakane kirakomeye ubwo itorero zaba ryarigendeye abantu bajya bakinisha ubuntu ubu turi ku ngoma yoroheje uzi ko turi ku ngoma itwebwe yoroshye mu byagakiza kuruta igihe cy'ubuntu kuruta igihe cy'amategeko kuruta igihe cy'umutima nama ubu twawe twabonye Yesu uza koroshya ibintu akamera nk'abize free eh aza akabigira nka free haleluya turi mu bantu bavukiye muri generation nziza mu byagakiza reka mubwire umuntu azashobora gukizwa azaba ahombye umuntu azaba ahombye kuri ngoma ya Kristo koze ko agamburuye benshi nabwo eh koko bibiri ivanga ubwoko bwanjye buri mutse buzize kutamenya roba eh reka nkubwire uhere kuva muri Egiputa uhereye kuva muri Egiputa ukagenda ukagerana Kalebu na Yosua n'abari abana bo munsi y'imyaka 20 bageze Kanani ukareba rwa rugendo kuva muri Egiputa kugenda ukagera Kanani yego ukareba ikintu rwari ruhagaze intwari zaruvugwagamo abagabo b'ibishongore umva bari mbagurikiye mu butayi ese roba warizwe ko ngudu wagaze twe tugeze mu butayi ubundi buturi mu butayi twamaze kwambuka iburi nyanja itukura eh buryo twaramaze kuyambuka agiye twabatizwa agiye twagira gute twabonye farao n'abana b'abamuhetse barimbo eh cyane ubu rero twebwe turi mu butayi kandi aha ngaho mu butayi buryo niho hapfire benshi aho kandi sinzi baruka mu butayi bago benshi niho hari mbukiye benshi kuruta nabaguye muri Egiputa ngira ngo rero ka nkubwire mwene data ubu ngubu tugiye kuvuga ku kintu kitwa amen kwitorero ko riri mu ntambara itorero riri mu ntambara abantu bajya bagira ngo itorero harukundi kuntu hazaho hakarengane k'itorero abantu bagaterwa hejuru hakabaho ubuhunzi nka bya bintu twumva ngo barabafataga bakabica bakabarimbagura ikiri hagiye si cyacu twebwe igihe cyacu turi mu gihe kitwa igihe cyo gukora kwamuyoberana y'iki y'uwo mugome cyangwa se y'umwijima cyangwa se ya satani ubu twebwe niho duhagaze duhagaze hahandi satani aza akakwereka ikintu akakwereka ko ari cyiza ariko umwimbere hahishemo uburozi aho ngaho rero twe niho duhagaze udafite amaso abireba rero ararimo bakureba akabona byose ari byiza muri square babyita ngo ni kadopo wazoni ruko ruko ari umwami umwe niba ari na papa ubona pante kugira ngo aneshe yohererejwe undi impano y'ikibumbano cy'inzovu nziza donc de ariko imbere yashyiramo abasirikare ashyiramo iki abasirikare eh no bakisonika akijyana bakigeza ibwami uri kumva bakigeje ati ndarishimye bagwaye kado nziza iki kibumbano nubwa niki ngo muhijo mu bicuku bya nijoro bahita bafungura cya kibumbano bagagota iki urugo rw'ubwami ngo kuko kuntu satani nawe amaze abizera nuko dupfuye eh hari kado poisoni ziri hano deka tugende katwikomere uzo kintu kimbabaje gikomeye eh nuko abantu benshi barimbukiye mu byo bita ijambo ry'Imana nuko bafashe icyo bita umucyo bo bafashe umwijima bawuhindura umucyo bawugende bagendera mwaho hano urabona mbese ngo nari kugenda nijoro uko byagenda kose yavuga ati aho ndimo ndagenda akabona aragenda biremera mbese yabonye agenza ahantu hare hare ashobora kwiyumvisha ko buryo hashobora kuba ari na kumanywa ubwo atasitaye ubwo ataguye hasi iki ariko buryo wamubona yavuga ati yewe muntu kukigenda nijoro wowe muntu witwikiriye umwijima yewe muntu witwikiriye ijoro ngibyo rero abantu benshi bafashe umwijima bahita babucuramo icyo bitango na agakiza ariko ntabwo ari agakiza ka Kristo ibyo rero niryo hema bitwikirije barimo baragenda kandi aho bigoye cyane kurusha n'umupagani wa wundi utazi utaramenya n'Imana nawe twatimo tugana n'umuntu atwigisha atubwira ikintu gikomeye aravuga ati buriya kukubwiriza umupagani utarakizwa utaramenya Imana byoroshye cyane kurusha kubwira nyirandabizi sinzi ukuntu birya ndivuga ngo ni intereganya utuntu nk'utwo ngutwo twitwindyarya n'abanyamacenga n'iki yo kwera ariko hakana imbaraga zako uko kuntu kugira ngo uwo muntu uzamubwire uti mwene data mwene kujyanwa mu mazi ariko ubu dufite udukiza twinshi ubundi narinzi ko dufite agakiza kamwe ariko ni nakamwe rero ariko ubu tumaze kugira twinshi reka icyo tugihore reka tujye tugihore reka twigire uburyo turi mu ntambara reka natwige uburyo itorero ry'Imana riri mu ntambara n'abandi bantu banatwumva banadukurikirana bakunda ishyanga rya TV na nisezerano na yada Imana ishimwe hanyuma noneho
baje bamenye umuco w'Imana umuntu amenye ukuntu akuye kubagenda amenye nahagaze amenye ko isi cyuze iki umwijima reka turebe ijambo ry'Imana amen twari ryo tu koko namenye ko ijambo ry'Imana nibyo musingi byo foundation y'ubugingo ikandi nibwo bugingo buryo kandi ijambo ry'Imana ryo Kristo nibyo byo kurya byabera haleluya Imana ishimwe nibyo byo kurya byabera nibyo kurya by'abana b'Imana itangiriro 39 turahera ku murongo wa 16 twumve ibyizi nkuru z'umuntu witwa Yosefu z'umuntu witwa Potifari ndetse n'uwitwa Mukapoti Mukapotifari ntacyo turivugira wanda kuri abo ngabo batatu ubundi dusoza ikiganiro abo umwuka abwira bafite amatwi yo kumbora babagize gute barababumvishije reka dusome mu izina rya Yesu itangiriro 39 reka duhere ku murongo wa 16 hari umutwe w'ijambo uvuga ngo nyirabuja arega Yosefu bamushyira mu nzu y'iki y'imbohe agumisha uwo mwenda iruhande rwe agezaho shebuja wa Yosefu yatahiye maze amubwira amagambo amwe naye ati wa mugurano wawe w'umuheburayo watuzaniye yanyegereje ngo ansuzugure nanjye nteye hejuru ntabaje asiga umwenda we iruhande rwanjye arahunga arasohoka shebuja yumvise amagambo umugore we amubwiye atuko niko umugurano wawe yangiriye uburakari bwe burakongezwa shebuja wa Yosefu aramujyana amushyira mu nzu y'imbohe bakingiraniramo imbohe z'umwami aba muri iyo nzu y'imbohe ariko Uwiteka aba kumwe na Yosefu amugira neza amuha kugira umugisha ku murinzi w'iyo nzu y'imbohe Yesu nashimwe cyane reka duse nkaho wenda tuganirira ahangaha izi ni inkuru ndende cyane za Yosefu Yosefu mwene Yakobo cyangwa se mwene Isirayeli Yosefu uri kwa kuyavutse muri ura muryango nubwo mu Bisirayeli babaraga abana n'abahungu gusa ariko ura muryango buryo wari waravutse mu abana 13 hari harimo gakobwa kamwe kitwa Dina ntago ko bakavugaga muri ra miryango kuko burya niyo mpamvu bavuga ko urugo cyangwa umuryango ukunda kwitirirwa umugabo kuko burya umugabo bavuga ka mbese umugabo niwe shefu w'umuryango noneho rero kubera yuko aba bana 13 12 bari abahungu hakomejwe kugenda havugwa abanga ba 12 kuko aribo baje kujya gukora imiryango 12 ya Isirayeli kandi koko impamvu babivugaga nuko nka Dina yagomba kujya gushaka ahandi akajya gushaka mu bundi bwoko cyangwa se mu bandi bantu batari ubwoko bwa Yakobo Imana iguhumurije naho rero niyo mpamvu bakunda kuvuga abanga ba 12 burya yabyaye abana 13 Yesu nashimwe cyane hanyuma rero ubyibuke neza Yosefu avutse Imana iba kumwe na Yosefu hagati ya bene wabo ngo noneho Yosefu Imana ikajya imusura mu buryo bw'inzozi mu buryo bw'amayerekwa Yosefu akagenda abwira bene wabo ati nyamara narose rimwe akavuga ati gye narose mbona ibiba 11 nyikubita imbere igihe twari turimo dutashya cyangwa se turi mu murima gutyo hanyuma bugacya akavuga ati kandi nabonye noneho ya biba 11 mbona izuba mbona ukwezi ibyo byose byagendaga bishushanya ko azaba ukomeye cyangwa se umutware mbese azaba uko kwiza kw'Imana kuzaba kuri we hagati ya bene se akaba reka tubyite nk'umushumba wabo kandi buri Yosefu yari mutoye kwibuka ko Yosefu yavukanye n'undi mwana umwe witwa Benyamini bavutse ari abana babiri gusa kuri Rasheli kuri Rasheli wa wundi Yosefu abandi ni abareya abandi ni ababiruha abandi ni abajakazi nuko nabishoreke hanyuma rero reka twikomereze nuko hanyuma Yosefu rero uyu nguyu bano bene wabo ngo bamaze kumwanga wibuka yuko baje kugera aho bagiye mu gasozi reka tuvuge nda gutashya cyangwa mu yindi mirimo yo mu gasozi biza kuza kurangira bavuze batari ko uyu muntu kubera ishyari no kumugambanira baravuga batari ko uyu mwana reka tumufate tumwice urumva tumute mu cyobo uziko mvumbuyemo ko n'impamvu bagize n'imbaraga nyinshi bari abana ho kubakeba cyane ako nako abantu badukurikiye mumenye ko kajya kagira imbaraga nyinshi n'ubusanzwe turabibona n'ubuzima busanzwe turabibona
nuko hanyuma biza kuza kuragira rero bavuze bati reka tubage inyamaswa dufate ikanzu ya kano kana tuyinike mu maraso noneho tuzakuza gutaha kuko urumva ko bari bakagabanya ngo akajugunya mu cyobo noneho tutuka noneho tufate akanzu zo kuza kwishyira papa tumubwire tutire muzehe nukuri twari turi mu murima cyangwa twari mu dutashya hanyuma inyamaswa irazitwara nde Yosefu ya muriye icyakoza dera twayirukankanye wenda sinzi uko bari ku biforuma hanyuma baravuga bati dore dusanze kanzu yo urumva inyamaswa ntago yarya umwambaro yarya umubiri kawumara ariko ntiyarya umwambaro ubaze kuza kugira muzehe rero bambwire bati rero muzehe dore uko byagenze umwana twasanze inyamaswa za inyamaswa ya muri ni kimenyimenye dore kimenyetso cyakoze kanzu yo twayibonye urabona kandi kari umwana kandi urabona ko yuzuye hiki amaraso akikimenyetso gifite igihamya kirakaze kikinyoma wagishikiraheze ariko se reka nkubwire ruba mu rukiko hatsindiki bimenyetso ntabwo mu rukiko hajya hatsinda ukuri kuvuga ngo uzukuri nushaka ubuze ukuri kumeze gute iyo umuntu azanye ikimenyetso akavuga ati dore ngiyi kanzu rwose n'inyamaswa yamujyanye ntabwo muzehe yabura kuvuga ku mwana agize gute inyamaswa yamuriye yapfuye ariko buryo abaje akavuga gusa yavuga yajya yicara ejo akavuga ati ariko buryo wasanga abantu batabizi neza wasanga umwana we narabacitse yari igendeye hari ukundi kuntu byageze cyangwa baramwibye cyangwa yararorongotanye mu mashyamba nuko ariko none rwo habonetse ikimenyetso igihamya noneho nyirizina ubu mwana agize gute yapfuye hanyuma mukuru wabo no bana aratekereza aravuga ati ariko sibi ibintu none byahabwa ngo iki umuvandimwe wacu nitumara guhimbisha ikinyoma tukagishyira muze ibintu bizitwa iki reka ahubwo tumuhore ukuntu tubigenze aravuga ati mureke tumukure muri uru rwobo ahubwo tujye kumugurisha ngo baramufata bagenda mugurisha n'abishima n'abishimaye none abishimaye nabo baramujyana mujyana hehe muri Egiputa ariko ishimaye uramuzi ndivuga n'icyo nange kugira abadukurikiye bibuke ko aba bahungu bagurishije umuntu bamugurishije nawe sekuru wabo nawe ni nk'umukeba niraso rimwe rega niraso rimwe ariko ryo kumukeba kuko umwe ni uko ahagaye ndi ni uko ande kwasara rukuvuga ngo Ishimayeli rona yari umwana n'ambara y'Abisiraheli nawe nuko nyine uko nguko bivuze nako bikurikirana bamwe nabakomoka kwa Sara abana nabakomoka kwa Hagari kwa Hagari ariko ise ni umwe umwita Abraham kano kano kitwa Hagari yego Hagari ni wa muhanuzi uba muri bibiri ni Hagari ni Hagari okay uyu mukobwa yitwaga Hagari hanyuma rero urumva ko nubundi babana amarasa arangwa buriya rero hari abantu bagira ngo ko baba bavukana mu ndimwe ntihazabonekamwe abarimbukana bazabona ubugingo uko byagenda kuzi uyu Hagari si uwano waruguru muri Egiputa ndori ni wahafi ni umunyegiputa kazi Egiputa sinzasubirayo yego hanyuma umwana baramufata baramugurisha Abishimayeli nabo bo ngabo bakabaye urumva bo ntibanamuzi tena Abishimayeli bo ntibanamuzi kuko hari ibi abundi hari ibintu Imana yari yaravuze Ishimayeli akimara kuvuka Imana ibwiye Aburahamu imubwiye ngo nasende umuja nishore nishoreke kavuga ngo cyako kantu sendi shoreke n'umwana we ntacyo reka tuvuge gutyo cyangwa sirukana Hagari na kanake sendi umwana nishoreke niko bibirivu noneho reka ravuga ati ntacyo ntabindi nawe reka mwatureho umugisha uyu mwana nagende aza nawe azagwira azororoka kuko nawe buryo nawe yabyabana 12 yego buryo nawe yabyabana 12 hanyuma ariko hazamwe akantu kakoroze kavuga ngo ariko azaba umwanzi kuko azatura mu marembo ya bene wabo azaba umwanzi wabo yego ngahano bikomoka buryo urwango rwa hagati y'abapagani nabo bahimana batura baraturanye mu marembo ngahano buryo turaturanye intambara yacu nanana yabanga imana ngaho doraho niyo mpamvu nyine twicara tugavuga ngo itororo riri muki riri mu ntambara ntabwo itororo giye mu ntambara none ahanga abantu baje babimenye itororo riri mu ntambara kuva rigitangira kujya gute kubaho guhera kuri bya bihe twabonye bya mbere bya bindi by'umutima nama iyo umuntu yazanaga akavuga ati ariko buriya Robert tumugurisha reka njye gutura ibijonjoro ndakavuga ati kanjye gutura uwiteka urumva abone mu mutima nama reka tumugurisha hanyuma akaboneka ikiciro kivuga kiti ariko turamugurisha ngaha bakagambana kugeza ubwo kugurishije oya urumva umutima nama umwe wabaga ati katumwice undi mutima nama atari kuwagira kumwica none biza kuza kuragira rero nibuke ko abantu batari mu mategeko bari gukoresha imitima nama yabo umutima nama gusa icyo ni gihe gikomeye cyane hanyuma none hakaboneka abandi bavuga bati reka zira nama ntabwo twe twagira gute
ntabwo twazijyamo inama z'ubugome inama zo kwica inama zo kwambura inama zo kugurisha twe ntabwo twazijyamo aho ngaho no habonekeraga umutima nama wo gutunganira imana hakaboneka n'umutima wa satani ariyo mpamvu ivuga ngo hari abana b'imana n'abana ba satani abo bantu babiri bombi bagomba kubaho uko byagenda kose hanyuma rero baramugurisha hano noneho tuza kuza gusanga abanga bishimayeri baramufasha bagenda bamugurisha nande na Potifari muri Egiputa hano haruguru dore hangaho iwacu mu Misiri baragenda bamugurisha na Potifari ega nabona ni iwabo ni kwa Ishimayeri ni iwabo harahose bamaze gusenda nyina yaje ko yari umunyenya Egiputa kazi urabizi ko nisezerano rya Aburahamu ryamubwiraga yuko asohoka akavi mu nzu ya se na nyina akajya mu gihugu witeka azajya gute azamwereka icyo gihugu rero cyari Kanani ako kantu kitwa Kanani niko kariho muri rya sezerano ry'Imana n'ubwoko bwayo abandi bose basigaye mu marembo ya Egiputa abandi bose basigaye n'isuretse inyanja itukuranye ngo ibatandukanya ubundi hari ikindi n'ukuvanga abandi bose basigaye bagomba kuba urubyaro rwande kwa Ishimayeri abo rero nibo bitwa abanzi bande ega niyo mpamvu ubona buri aha n'intambara zira ntambara ubona zitaye ziba ku Isirayeli buri n'ubwo Isirayeli yagezeho ikagwa cyangwa se ikivana mu masezerano ari nta mpamvu umugani wa rya jambo burya n'ubundi ntago bikora ka rugoko bwayo nibya bindi umwana ashobora kukurumbira akakunanira ariko ntibikureho kuri umubyeyi w'iki uyu mwana none se nibuka Yesu nyiri ubwita rega Yesu we amagambo yavuze ni nka Imana yavuze kandi kubonye ko Imana ivuga ijambo ikaririmba nigeze kuririra Yerusalemu aravuga ngo Yerusalemu we ni kangahe nashatse kukubundikira nkuko inkoko ibundikira imishwi yayo ukangukananira agera ku rwego rwa ati Yerusalemu muri kure nani bwe rizasigara rigeretse kuki ubwo bwa haba hantu ukagira gute ukabica na nyiri ubwitaraje none muramubana buriya uretse ko abantu badashaka kujyana n'ibihe by'ijambo ry'Imana bakajyana n'ibihe bya za politike bakajyana n'ibihe bya za siyansi zo mwisi mbese bakarebera muri vision yo mwisi ariko ubundi burya isi kugira ngo itungane igire n'amahoro igubwe neza burya ubundi yakajyana n'ibihe by'iki by'ijambo ry'Imana naho ubundi isi kugira impamvu isi igira intambara n'ibibazo n'ibindi byose nuko yakigenda inyuranya n'ijambo ry'iki iri kugenda au contraire ho kontrere burya nicyo kibazo rero woni sifite nima buri ntambara ukabona amahano ukabona reka tugaruke gatoyo hanyuma rero uyu mwana Yosefu baramufasha bamugurishije nabishimayeri nawe baramufasha bagiye kumugurisha nande na Potifari Potifari yari umuntu ukomeye muri Egiputa kubera ko bibiri tubwira yuko yari reka vuga ngo yari nka chief esco nka chief escort ariko wo ku rwego urumva noneho niba ari uhedinze cyangwa se uri hejuru cyane impande y'umwami arakomeye niwe warushinzwe umutekano wose w'iki wa farao buriya niwe warushinzwe ingabo zose zishinzwe umutekano wa farao nk'ubu twavuga ngo yari nka garde presidentielle nibyo nibyo ngibyo rwose hashinzwe ba GP nibyo hanyuma nabiza kuza kurangira noneho ngo uyu nguyu witwa Yosefu ageze muri Egiputa ya mana bavanye hari iwabo hamwe bamugurishaga burya ntabwo imana ariko tujya kujya ubundi imana igendera mu bantu bayo burya huri niyo mpamvu hari abantu bajya bavana bakajya ku misozi ngo bagiye gushaka imana urumva aka kantu ariko ntibamenye ko Imana bagiye gushakira ku musozi ubundi yakabaye ahubwo iri muri bo bakajya gufata ibihe byo kwiherana n'iki na ya mana Imana iba mu misozi ahubwo Imana iba mu bajya kuyiherana itura mu bantu bayo sinzi ukuntu umuririmbyi yakavuze neza nanjye nzaba Imana nturaye mu bwoko bwanjye rega Bibiliya iranabivuga cyane burya rero ntabwo bwabanjye nzagendera muri bo nzabana nabo umuririmbyi wa 50 yaravuze ngo muze mwenyine munsanga ahantu hatagize gute hatari abandi bantu muze twihererane urumva ni ya mana iri muri wowe ahubwo ufata iki umwanya wo kujya kwihererana nayo ntabwo Imana umuntu ajya kwishakira ku musozi ari byo ngibyo ubwo twa mu nzu ntayo yabihaba ari hano turi ntayo yabihari ubwo twazajya ku musozi kwishakira kandi urumva ko connection y'ubwiza bwayo buri kuri twembe yego hanyuma rero biza kuza kurangira noneho ngo Yosefu ukoko kwiza kw'Imana kubera ko hari kuri we Imana ishimwe ngo biza kuza kurangira noneho agiri umugisha aho muri Egiputa ikintu cyose akozeho kikagira gute kikagira umugisha hanyuma uyu farao nani Potifari abyitegereje aza kuza gusanga uyu muhungu n'umunyamu roba Imana ikugira umunyamugisha amen amen
kandi akagira umugisha nta kindi kuko twamenye ko nta wundi mugisha dufite uretse nde uretse Kristo ubu nta wundi mugisha dufite uretse Kristo ibi by'abantu bita ngo ni imigisha imigisha byo mwisi bira ntabwo ari ubundi ari umugisha bira ni impamba y'urugendo bira se ni imana imana igira gukikijugunyira ikavuga ati ntacyo ni mubeho ntabwo ubundi bira ari umugisha ubundi umugisha dufite numwe ni Kristo wenyine niko ijambo ry'Imana rivuga ngo hanyuma rero Potifari arabyitegereje aravuga ati uyu mwana nubwo mfite amayesikoti nubwo mfite abantu nubwo mfite abagaragu n'abajamara igihe kinini cyane hano ariko sinigeze mbona umunyamugisha umeze nkande nka Yosefu muri aba ngaba none kubera iyo mpamvu kugira ngo ibintu byanjye bikomeze bigende neza ngo yarahageze imirimo irera irarumbuka hanyuma ngo amatungo arushaho kuba amatungo ubwo urumva none ramuka Potifari yarabyaye mbese ibintu byose ngo bigenda neza ikintu cyose akozeho cyose agatagihesha iki Donko byabaye nka se ajya kwa rabani. Nka kwa kuninyereza ntama zororotse. Noneho ngo hanyuma Potifari arabyitegereza aravuga ati noneho uyu mwana reka mushyire hafi yanjye cyane kugira ngo ahubwo yewe uretse n'igitanda cyanjye najya nagisasa. Nameza njye najya ngaburira. Nje biba bije biba biri safe, bije biba bitunganye, bije biba bimeze neza kuko uyu mwana niki ni umunyamugisha. Ubundi umunyamugisha niko yakabaye. Imana ishimwe. Ni ukuri kw'Imana abantu babanyamugisha bagakwiye kuba ari uko bameze ubundi nta mwaka ukwiye kuba ariho yes bagakwiye kuba bo bageze ibintu byose bigenda neza reka dufite ubutware niko ijambo ryatubwiye amen yego kwa Yesu dufite iki ubutware kandi dufite n'ubushobozi nicyo cyonyine gusa kandi ijambo ryaravuze ngo imigisha yo mu gakiza k'Imana yose twagize gute twarayihawe kandi twayihawe tumaze kwihana iki ibya roba abantu bafite ibyago bafite imigisha imigisha y'Imana barayifite oya reka mbakurireho n'amasengesho yabo ni ikizira babwiza ukuri n'imigisha igitambo cy'umujyanama Yohana ikizira imbere iki y'Imana ariko gusenga k'umukiranutsi kujya kunezeza iki haleluya Imana ishimwe yasengana umwete nuko mu migani havuga niba nibuka neza harimo ngo igitambo cy'umunyabyaha ni ikizira imbere y'iki y'Uwiteka ngariko gusenga k'umukiranutsi kuramunezeza niyo mpamvu rero abapagani bo mu rusengero n'abapagani bo hanze ntibakajye birwa niyo mpamvu ubona ibintu barata cyane ari imigisha kuruta kurata agakiza nimigisha imigisha muze mufate imigisha muze mufate ibitangaza muze mufate wayabona babicura hanyuma rero Yosefu ngo rukagirira umugisha hari ahantu hanyuma rero Potifari aravuga ati ntacyo wa mwana we egera hino aramubwira ati rero ibintu byose byo muri byose byitwa ibyanjye byose biguhayeho iki uburenganzira ariko ngasiga ikintu kimwe umugore we aramubwira ati wa mwana we ibintu byose ndabikwegura icyo uzashaka cyose uzakoreho ariko ikintu cyitwa umugore wanjye muka Potifari ntuzagire gute uzakoreho aramubuza hanyuma rero ngo ariko uyu muhungu yusomye hano mu bice n'ubundi 39 ku mirongo ibanza ngo uyu muhungu ngo yari mwiza ngo ndetse afite uburanga ngaforumye neza no mu maso ngo yari afite uburanga Yosefu noneho muka Potifari ubwo Potifari yafata imodoka yajya ku kazi cyangwa se ajya ku ofisi muka Potifari akavuga ati aka gahungu ariko uzi ko bijyaho n'ubungu ukabona nk'umuntu akwifuza ngo akubyareho umwana nkakura muka Potifari yacengera akavuga ati aka gahungu ariko aka gahungu noneho ngo byaje no kugera ku kigero ngo yumva yakuvuze no kwibanana na Yosefu urumva byaje kugera ku kigero Potifari amuvamo anamurenga hanyuma asigara abona ko buri Yosefu ari we muga ari we mugabo we urumva ikintu ukuntu gikomeye ngo nuko hanyuma rimwe rero aravuga ati ariko se uyu muhungu uko mbona ibintu bye nkabona ari umukirisito nkabona ari umunyamasengesho nkabona atajya ahindira muri za kadirake nk'abandi nkabona atajya nkabona adatukana nkabona atirirwa mu bintu by'ubusa nkabona atavuga amagambo apfuye uyu muhungu uko mbona ubwoko bw'iwabo butandukanye n'iby'iwacu uyu muhungu ubona izamushoboza iki ni byiza ndamwifuje Imana ishimwe ariko se ndamukura he aravuga ati ndamukura he aravuga ati reka mpange iki mpango agatenu cyangwa se umupango cyari mu bihe by'umutima nama cyari umutima nama umubwiye ati ariko uramwana uramushaka hehe ubundi umutima ukavuga ati ariko se ubundi ntacyo bigeze gute ntacyo bitwaye umuhungu ni mwiza none ikindi nina mukambikoreye mu rugo abasha bazamura cyangwa se abagaragu nina mukambikoreye ku kazi bizaba nabi mbese arareba aravuga ati ariko reka nshaka ahantu mu cyumba cy'iki kibanga urumva uyu mwana yaramaze kujya ku kigero cy'uko amaze kungana nande na Potifari ubwo ashaka yuko ibanga rya Potifari aho rikorerwa ari naho n'ibyo ngibyo bikorerwa bivuze ngo Yosefu egarepo
Potifari imbere yandi yamuka Potifari ahubwo yari biruta noneho rero biza kugera ku kigero cyo ruho byaruse mbere yataramara kugera kugira kugira kugikorwa nyirizina ngamwe ajye kumufatira mu cyumba reka bari ko bivuga uburyo byangaragawe na Potifari mu mutima noneho rero aza kuza kuvuga ati noneho naho Potifari yadufata ubunaneruye ariko rero bareka nkubwire Uwiteka ajya duhagararaho Imana ishimwe Uwiteka ajya duhagararaho kubera yuko hari ya kigera umupango wa Satani byabo bavuga guti noneho hari niba afite fact utari buze kuza gucika umugambi wa Satani uburya ni mubi kuko ashaka kugira ngo yice ubugingo pe noneho biza kuza kurangira rero umugore avuze ati reka nze ndaza kuza kumucunga abarimo gutegura ku meza arimo kata dusalade arimo kata utubuto arimo kata cyangwa se mu cyumba nyine urumva harimo gutunganya amashuka arimo gusasa neza uburiri bwo musaza n'iki n'iki umugore avuga ati hariya ndagenda hanyuma nshaka ukuntu mubwira noneho ntaga yandi yo gutereta cyangwa se byo kubanza kuvuga ati reka wenda mukoreho ndeko yakwemera ni igitendo kuko ndabizi umuhungu ntaga ari bubyemere nani ntahita mufatira hariya ubwo ni kamamba mbaya aravuga ati mbere yari yaragerageje akajyaza akenyeye isume mu mabere bikanze akabura ntibivamo akajyaza yava nko muri dusha agashaka kwisigira amavuta muri salo akabona byara hagati aravuga ati reka noneho nzashaka ikintu gikomeye ibintu ni bibiri natabyemera ariko azapfe aho kugira ngo ajye ntera gahinda mureba aho kugira ngo ajye yirwa katakatano atanyubahiriza gahunda azapfa yarutswa no gupfa numva none ahamugejeje none kura cyane kuno mugambi wa Satani ngicyo cyo twabimo tuvuga ngo itorero riri muki mu ntambara itorero riri mu ntambara kandi mutagira ngo Bibiliya iyivuze Yosefu ibivuze Robert uyu munsi uriho niko twatangije ikiganiro tuvuga tubabwira ko uyu munsi dufite amahirwe kubera ko hari agakiza dufite amahirwe kubera ko hari iki kubera ko tukiriho abantu benshi badukurikiye mushobora kumva ko turi kwivugira Yosefu tukavuga muka Potifari ariko nsuhuje abagabo benshi bagiye batandukanye bazi ko bajya kwihora utwana two dukobwa bakoreshe wa suhuje abamama benshi batandukanye bazi neza ko bajya bagira gute bajya kuyora abazamu n'abandi bantu babona ku rusengero n'ahandi hantu nabo bakoresha mu kazi hagiye hata amatwi yabo agira gute yumve amatwi yabo yumve erega n'ubundi buriya Yesu ngo yigishaga akajya yishyiza muke mu migani hanyuma bigezeho gahungu baramubaza batari ko se kutubwirana n'abantu bose mukavuyo ntibyumvikane ngaho basidore tugeza hiherereye dusobanuye hari icyumba kibanga umwuka wera agenda agasura mu muntu wenyine wenyine akamusobanura akavuga ati iki ni kibi cyangwa se niki ni cyiza hitamo neza ariko nuhitamo nabo uragira gute urarimbuka rero ngo hanyuma uyu mugore katwihute arakomeza arabigerageza noneho hagira kugira cyo kuvuga ati noneho ndamaramaje nasaba ku musozi nagira gute ibyo ntacyo kuko warimo gusabera iwabo kuko afite n'impamvu aravuga ati n'ubundi namuka mbivuze hani wacu nundi barabyumva nta kibazo kubera yuko gufata umuntu ku ngufu cyangwa gusambana we nta kibazo iwabo aravuga ati po n'ubundi barabivuga yishakira umugabo nubwo umugabo atarahari si ngombwa kandi karakana n'agasore reka n'ubungu bireze Yesu tujyazemo se sinayo wakifuza yati nuko ngo ntawumubwira ati mu byayi warukoze nabi ahubwo baravuga bati ahubwo yagucitse ahubwo se ntago wabishoboye kuki tutavuze ngo tugufashe urumva gukana ukuntu gakomeye ahubwo abandi bakaba bavuga ati dore technique zigezweho nizi bakamwereka za maneuverabilities none bakamwereka uyu munsi wa none tugeze mu isi y'abatinganyi tugeze mu isi y'abatinganyi ubu rero no kuvuga ngo yivuze ngo umuntu ni umutinganyi ukabyerura gutya ku mugaragaro icyo gihe isi yose itigira gute ihita iguhagurukira kubera ko urimo kuvuga nabi imirimo yabo imirimo yabo umuntu yisingiye shop hari ukajya kuyivuga nabi mu gasozi akagufata ahita akujyanisha hehe muri gereza cyangwa se agira gutya akanakwicisha niyo mpamvu rero abangaba nabo ngo muka Potifari none avuga ati rero Yosefu rero noneho ntaka ryo guteretana naciye imbere yawe nambaye ubusa isume nagize ku ruhande mbona wanze kujya gute mbona Yosefu urareba hirya bukeye nje nicaye imbere yawe Yosefu hanyuma nkuye hagatenge mbona Yosefu ntugira gute ntushaka kubyumva ariko si wa musore ko uri mwiza ko cyo utazi amarenga namanuye kujya ngo ndebe ko wabona amabere urebe ukuntu byagira n'isi zaruje beze ibintu byose bisike mbimaraho nkubita za kuwafi imisatsi ngeza hepfo ku kibuno ariko Yosefu uranga noneho rero uyu munsi ni fine uyu munsi ni finali Yosefu ibintu ni bibiri nta kindi nagushakira gashya tuba nkora bira byose kwari kugira ngo turya turyame noneho ndabyeruye
Yosefu umuntu uri mu mwuka w'Imana kubera ko yari yarabivumbuye mbere ahubwo akagenda rusho kugenda asenga ahateruye ibyombo ahajya gusasa ahajya akayasenga avuga ati Imana kirya gikombo gira gute ukindenze muka Potifaro ntazi ibyo bibi ariko abantu bitorero badukurikiye bajye bamenya guhangana nibihe babarwanya Satani kubera ko buri umuntu udasenga umuntu utageza kwera no gukiranuka umuntu udahagara mu mwanya w'Imana ahari hose aba yiteze keje azatsindwa n'urugamba rwande kwa Satani burya ni cyabari gushaka nubona udahagara mu bihe byawe n'Imana ngowe mu bihe byiza byo gusenga ngowe mu bihe byiza byo gukiranuka ngowe mu bihe byiza byo kumva Imana n'ubusabane bwayo byaba muri wowe uje umenya ko uwo mwanya uri gutakaza urimo guha Satani iki icyuho cyangwa se urwaho umuntu kwa hanyuma Yosefu rero aravuga ati bo ndabona mabuja yamaramaje nta kindi kintu ndibuze kuza kurenzaho ariko kandi mu gihe kirimo kubitekerezaho wenda wasanga ari arabyeswe no mu nzozi avuga ati nabonye mabuja mfata cyangwa se nabonye mabuja ashaka ko dusambana hanyuma ngo Yosefu aravuga ati reka nkizwe n'iki namaguru roba kakantu kwigisha iki uhunga iki icyaha uhunga icyaha uhungira mu mana ese uzi ko umuntu hari umuntu yatuganira kana aravuga ngo aho guhungira ngo ni cyaha mu kibazo aho guhungira ikibazo mu cyaha Rupato kujya mu mungire ikibazo mu cyaha ahubwo nafata icyaha nka gihungira mu kibazo nkuko Yosefu yabikoze nabandi bantu bajya babikora akavuga ataho kugira ngo jewe ngire gucyange n'insambane bigenda gutya kobera ko mabuja yankunze reka mfata umwanzuro wo kumuhakanira anyirukane mu ki mu kazi ke katubihubworo ngingo bwiza yego abapagani bahungira ikibazo mu byaha yego none abakiranutsi bahungira icyaha mu kibazo niyo kontrere niyo namba ibyo ahino itorero riri mu ki riri mu ntambara nukubera ko barimo barahungira iki icyaha mu bibazo barimo baremera akavuga batuje mu kibazo ahitorero riri mu ntambara kubera ko abakristo ubundi iyo niyo principe y'ubukristo bakwire ko bahungira icyaha mu ki mu kibazo ukemera ugahinduka rw'amenyo ku musozi bakakwanga ko Yesu nawe yaravuze ngo ubundi nasomye ijambo rirambwira ngo icyakora abashaka kujya wubaha Imana bose bari muri Kristo Yesu bazagira gute bazarenganwa uwo ni umurongo wa muri Bibiliya narawisomeye kandi na Yesu we yaravuze ngo umuntu ashaka kunkurikira afate umusaraba agire gute awikorere aze yiyange ubundi aza kituye gute yikore umusaraba ankurikira urumva rero turi mu isi y'itorero ntabwo turi mu munezero mu yandi magambo ntabwo turi iwacu mu yandi magambo ntabwo turiho kwishimishiriza nk'uko abisi babigenza niyo mpamvu itorero rikwiye kuba ritandukana n'iki rititandukana n'abisi niyo mpamvu dusoma mu Baheburayo mu gice 11 niba nibuka neza tugasanga yuko abantu b'itorero ba mbere batubanjije dufatiraho rero umuntu cyangwa se urugero dusanga hari igihe cyageze bajya mu karengane ngo bakajya bambura n'imyambaro bakajya bagenda bambaye ubusa ntawe bafitiye iki imbabazi bakabacuza ibyabo bakabirukanaho batuye mbese ngo baba mwisi badakuye no kuyibamo ngo bakajya bareba aho bajya bakabona ni heza bakarushaho no kuhifuza ngo ariko kandi barasinzira ariko basinzira babitsa iki ijambo bafite ibanga ryo mu mutima Imana ishimwe nuko rero natwe Yosefu rero nawe byaje kuza kurangira avuza ataho kugira ngo mpungire ikibazo mu cyaha reka jye aho ndahungira icyaha mu ki mu kibazo aravuga ati ntacyo mabuja ndabizi kundega byo birumvikana cyashaka cyose yaraje kivuga ko ntago ajya kuburana n'umwami kaze ibibaho ubu mu madamu wa president cyangwa se undi muntu ukomeye w'umutegetsi mwahangana hanyuma ukagira ijambo wese waburike uratuzwa avuga ngo mana nde ndengera cyangwa se ntabara ngo nuko Yosefu hanyuma afata umwanzuro aravuga ati rero aho kugira ngo mpemukire Imana haleluya aho kugira ngo mpemukire Imana uwiteka umuremyi wanjye ngo ahise yibuka ubuhamya bwe n'iki n'Imana kuva akiri mu rugo kwa se kugeza ubwo ageze mu rugo rwa Potifari ahita kurura ayo Robert n'ugenda udafite ubuhamya bwaho wavuye umenye ko aho utazagira gute utazagira ko nta n'uguzahamenya buryo kubera ko ubuhamya bwa Yosefu bw'imisi ye yari tambutse inyuma ye niwe bwamukomeje butuma avuga ati burya yamana ndenge cyagiye ndi muri rwarwobo yamana ndenge cyagiye burya barimo bangurisha yamana ndenge cyagiye babagaya nyamaswa bagafata ikanzu yanjye bakayinyambura bakayinika mu maraso aho ngaho iyo mana yabanye nanjye ikangurisha mu beshi mayeri mu bapagani mu banyamahanga tutahujije ubwoko ntibagite ngo bansike babashe mu byuma bansike bangaburira amatungo yabo imana ikanyarikangeza muri urugo rwo kwa Potifari iyo mana twagendanye uyu munsi nabwo bashakunyiza amaboko ya muka
ya muka Potifar. Haleluya. Ngo nuko hanyuma aravuga ataho kugira ngo byende gutya ubwo amafiriti ndayaretse, mayoneze ndayiretse, ibintu byose ndabiretse, yewe n'ubugingo bwanje cyangwa se n'ubuzima bwanje, n'ubunemye kushyira muka mukaga kubera yuko kuvuga ngo wafashe umugore umugore w'umwami. Nidushaka dukoresha iyo mvugo. Mu minsi yashize. Eh. Nindi kugana n'uyu muvandimwe wanje tukunda gukorana. Ndamubwira ni nyamara maze gusanga yuko nubwo tujya tuvanga inzira ijya kurimbuka ngo ni igihogere nabaye inyuramo n'ibyoroshye ndabona ngo biboroheye abona ngo biboroheye bashobora kugenda bakagenda icyarimwe ari benshi ariko bavunika cyangwa bababara abame imvune nawe ziteye ubwoba nubwo tuvanga itorero ngo rirarenga ngo riravunika n'ubundi nyine niba turi ku rugamba na rugamba rubamo casualty na rugamba ruburamo abakomereka n'abanyabyaha barakomereka niyo mpamvu nta nyungu iri mu kudakizwa. Yego. Kubera ko nubundi uri mwisi mu by'ubuzima urababara. No kwiherezo rya byuzagira gute? Uzabara noneho byi? Itegaje infinite. Niyo mpamvu kudakizwa ari kwitera iki? Umwako. Nuko ihemukira burya no kwiyanga. Hanyuma rero ngo muka Potifara abasingiriye nde? Abasingiriye Yosef umukiranutsi w'Imana. Haleluya. Ngo amusingiriye Yosef aravuga ati aho kugira ngo jyewe ubugingo bwanje butakara hahantu. Basi imirimo yose nakoze hano myiza Potifari yashimye. Buri mwambaro nicyo kintu bishatse kuvuga. Iyi mirimo yose nakoreye Potifari yashimye. Nakwemera uyu ngo yakayindega kandi ikibazo ariko ubugingo bwanjye bukajya gute bukarokoka ku Mana. Yesu nashimwe cyane. Amen. Ngo nukaravuga ati reka mwi yake reka Imana ishimwe ko yase kingura urugi. Ese bora yaza kuza kuba yakinze n'imfunguzo zifite. Hari byari kugenda gute? Hashimwe Yesu wafunguye iki? Umuryango yakinguye ijuru burya twebwe abakristo cyangwa sitorero Yesu yadukuriye icyaha cyari nzitizi hagati yacu no kwinjira mu bwami hanyuma Yesu agikuraho aho niho wumva ngo yambuye ubutware nde Satani kuko burya Satani yarafite ubutware bwo kuvuga ngo mbatangire ntibagire gute ntibazagereyo cyangwa se ntibazageyo ariko noneho Yesu aje aravuga turi rusika reka ngire gute nduvaniwe hanyuma Imana ishimwe ko yari yakinguriye umuryango Yosefu hanyuma Yosefu ngarwana na nyirabuja hanyuma biza kuza kurangira Yosefu anesheje cyangwa se acitse nde acitse nyirabuja ariko ngo nyirabuja asigara n'iki igiha cyagihamya rero cyagihamya rero aye naho itoro dufite ikibazo gikomeye cyagihamya rero kandi kigushije benshi gahitarizana igihamya kigushije be benshi kubera yuko arahagarara ajya gukora iki kintu cyo gukiranukira Imana akavuga ati ariko se ndagikora ko mbona n'undi hari ihamya binshinza ubundi ndabigenza n'ubundi namaze gutangirwa namaze gufatwa ndabigenza reka nemere mpagarara aho ndaho kugira ngo ibindi ndimo bisenyuke aho kugira ngo idini ryanjye risenyuke aho kugira ngo umugati wanjye nkubure aho kugira ngo aho Yosefu yakikaga mayoneze n'imigati yo kwa Potifari abantu bo iyi minsi turimo turajya gute turimo turarwanira ya migati hanyuma bikica iki bikica ubugizi turimo turemera nyine ko muka Potifari duzambana cyangwa turyamana kugira ngo uzandonkeze dukomeze tugire gute twigumira no kwa Poti Yesu bw'Imana izatujyana aho naho nyanye nkagira nkagira akabaza ariko abayo ngo yamenye kera burya ngo nta marembo y'ikuzimu yagira gute yazikuka ntabwo azashobora itorero Imana ishimwe hanyuma ngo uwo Yosefu yirukankiye muka Potifari ntabigumanye mu cyumba cy'aniyo kanzu gayigumane na Yosefu yigirira amahoro umva ukuntu bikomeye anamwiruka nkaho no hanze agenda abwira abantu ati cyari kigize gute cyari kimfashe ngiki kibazo dufite itorero uravuga uti impungira ahangaho ugasanga muka Potifari agize gute yakwirutseho ariko icyampa abantu bakazumva iri jambo kuko iri jambo turi kuriganira mu mwuka icyama abantu bakazumva icyo turimo turavuga kandi abantu babwirwa kuko uyu Yosefu yari itahi n'amagufwa ngo bajya kuyahambika nani muka Potifari ubu ngubu ntakibuka hanyuma Potifari nawe ubwe ntajya gute ntakibuka n'abarinzi bagereza ntibakibuka ibyo byose nta kintu kimwe kikibuka ahubwo uyu munsi ikibwirwa nicyo kira gute nicyo cyumva nicyo cyumva muntu dukurikirana washyizeho uri kureba utega amatwi wumve Yosefu ntakiriwe Potifari nakiri. Ariki cyampa twa. Ari Robert. Nasezewe. Nitwebwe tubwi? Hallelujah. Amen. Imana ishimwe. Ngone uko hanyuma rero aranakomeza aramukurikirana. Ariko wumwe. Nubwo yamukurikiranye, Yosefu yakomeje kugira gute gukiranuka. Aravuga ati naho iriya mirimo yose nakoze Potifari akanshimwe. Naho muka Potifari yayitesha iki? Agaciro. Ariko genza akomeza kubaha iki? Imana. Zakomeza gukiranukira Imana. Nawe ujye ukomeza ukiranuke ugeze kugu
kugupfa ugeze kugupfa niko ijambo ryatubwiye ngo uje ukiranuka kugato no kukanini kandi ugeze kugupfa kuko ijambo ryavuze ngo unesha Imana izamuha ibuye. Haleluya! Imana izamuha ibuye ririho izina ryiwe ritazwe n'undi muntu wari we wese keretse nyirukuri habwa ngibyo byishimo by'itorero. Imana ishimwe ngo kandi izina ry'uwo muntu Yesu azarifatanya naribwira Imana Data ngo kandi izina ry'uwo muntu rizandikwa mu gitabo cy'Imana ubuzirahe ubuziraherezo kandi abo bantu bazajya ku cya giti cy'iki cy'ubugingo. Amen. Ngo bazabana n'Imana iteka. Itorero naho ryajya mu ntambara zimeze gute? Ndibuka Yesu ari mu bwato hamwe n'abigishwa ngo umura wabaye mwinshi. Yesu nawe yiryamiye mu bwato yiseguye agasego ariko ari kurebwe ibwerekeza. Ngikintu gituma mu bwato butagira gute butarohama nuko Yesu areba hehe ibwerekeza. Imana ishimwe. Ngabahungu bagira ubwoba hanyuma baravuga batariko nubwo bimeze gutyo ngo haza koza kubonekamo umwe aravuga atariko tujye kugira gute kumukangura. Reka tujye kumuka. Reka nkubwire. Yesu arahari ikibazo niba unabona yisinzirije nawe fata iki uruhare rwa ugiye kugira gute ugiye kumukangura uzabeho udasenga uzabeho udakora imirimo myiza uzabeho udakora ibyo gutunganira Imana ureke kutazapfa ugahenebera Imana turenge ngo nuko hanyuma uyu musore rero arabacitse acitse mu kapotifari nibindi bisore byose binaniye kumufata kobera soro byagumara ko kumufata bigata binamukubita bikamwica ariko kobera ko umutware bw'Imana bwari buri kuri Yosefu buri ntacyo bari kumukoraho niyo mpamvu navuze ngo ikintu gikomeye ndavuga ngo urate ko Imana y'ubwayo yantanga kubwa inyungu zayo ikanjyana hakomeyeho mu buzima bw'ino mwizi kugyanwa mahagarare ariko ntacyagira gute ntakifite ubasha ku bugingo bwa bwanjye buri nta muntu umwe nta n'ikindi kintu na kimwe kimfite ububasha ntabe namba keretse Imana ubwayo itanze ubasha. Niko Yesu yavuze aravuga ati kanunyeza ari bugufi ariko nta ubasha agize gute amfiteho. Niyo mpamvu itorero ry'Imana nta kintu cyajya gute cyarikoraho ariko kandi koko intambara zo rigomba kujya gute rigoze kugomba kubaho ku itorero. Niyo mpamvu murinzi we umwe yabaza gukunda akamubwira ngo mbese ijoro rye rigeze he kuko ijoro ryabaye ribi cyane intambara zabaye intambara ariko Yesu nawe yaravuze ngo intwari ye nize bajyane mu ki mu ntambara. Imana ishimwe. Intambara zo tuzagaramo aho ukuntu urwanda izo ntambara nibyo bizakwiza mu bwami bw'Imana cyangwa se ukazatsindwa zikaguherana nyine ukaba umwana wo kurimbuka. Reka twikomereze ngo hanyuma rero reka bose azagira gute azatahe azatahe. Umugore avuze ati ndabibwira umugabo naza ndabibwira papa kwakunda akana kayavuga ngo shango ndabibwira papa. Ngo nuko hanyuma aravuga ati ntacyo ngo abigumana mu mutima. Potifari arataha arambwira ati ngwino hano nta kurya nta no kunywa rwose pe nibyo twabiteguye ibintu byose birahari ariko umutima wanjye ntugize gute ntotoje mfite ikibazo kinkomereye cyane. Ngo aragenda mujyana mu nzu arambwira ati wamuhe burayo. Haleluya! Imana ishimwe. Uriya mugore avuga ibyo atazi ariko birari ni igihamya cyacu ngo wamuhe burayo wa wundi wazanye wa wundi w'umugorano. Imana ishimwe. Ngo niwe ngo byamuteye kunsuzugura anahisha ko yaragiye kumufata ku ngufu aza kuza kubimusobanura nyuma arambwira ati yaragiye kumfata ibiki n'ibikide n'ikimenyimenyede n'ikimenyetso ngiki urumva ikimenyetso kimaze kuboneka ntabwo Potifari yabuze kuza kuvangura mubeshya cyangwa sura murenganya. Oya byamaze kurangira kubera ko iki kimenyetso arimo kukimwerekera aho yamufatiye ahazi ko umugabo n'umugore bagira gute bahurira ntabwo rero yajya gute yagisimbuka. Burya rero Satani yashaka kukwica akujyana ku musozi hazaboneka n'iki n'igihamya kugira ngo kwigobotora kwawe ndetse ntibizakunde n'ejo uzaba mbese gushyiraho ikintu cyitwa iharamu cyangwa sihere iherena ari gutendeka ku gutwi ubundi nuko ikibazo mu bantu. Ariko Imana ishimwe iyo utari muri uwo mwanya nk'uko Satani abishaka burya imbere y'Imana ubu n'umuki urumukiranutsi naho waca mu makuba nk'uko itorero ryenda rica muri izi ngo nuko hanyuma umugabo arabyumviriza aravuga ati rero nta kindi gikurikiyeho ahubwo nzanira ya mayisikoti yanjye nkweka icyo dukora. Ngo nuko agahungu baragafata bagashyira hehe muri gereza bagenda mushyira muri gereza ariko umva Imana n'itorero ukuntu bigenda. Ngo nuko Yosefu ageze muri gereza ngo hanyuma agirira umugisha kuki kuwiteka ngo hanyuma umuntu wari ushinzwe iyo gereza cyangwa se umurinzi wo ku muryango ngo nuko hanyuma Yosefu amugiraho iki umugisha wa mugisha uramukurikirana. Uziko ntabwo ari umugisha waho tujya umugisha wa muri twebwe buryo umugisha twebwe utubamo ntabwo umugisha wa ku gasozi ushaka kwimukira kujya guturaho. Sekuru Imana yari yaramubwiye amagambo akomeye yaramubwira ngo Aburahamu we va kwa Sotera
muri uri y'abakarda i Babylon yo hunga manishi amaze kumwemerera imana amugiye amagambo akomeye nkunda shimira imana ko imana iri mu ruhande rwacu amen avuga amagambo akomeye aramubwira ngo Aburahamu we nzakugira umugisha amen kabiri umuntu uzasabira umugisha azawuhabwa gatatu uzagutunga urutoki nanyiza uzakuvuma nanyiza uzamufunga urutoki nzaruvuna niko bibirivuga agira kugwa gabanga uruzaro rwawe buriya ari kintu abantu batajya basobanukirwa Pawulo yandikiye itorero araribaza ngo ari kubundi turusha icy'abandi abango tubarusha mu bintu byose tubitsi byasezeranijwe nokuri byavuzwe n'Imana ikindi iyo tuvugira ibihano ku karubanda zige numva ahanana ha ariko umwuka w'Imana ajyahangarura iyo tuvugira hano ku karubanda n'ukugira ngo tubwire n'abandi bisigara nko kumuririmbya riringe abize ngo bagezeyo baragwiriye ariko abandi bari mu nzira muze mwigira gute mwisigara rero Imana ifite imbaraga nyinshi muri twebwe mindani niho habitsemo ibyo gaciro gakomeye naga gaciro gakomeye kabitsaho tugiye imbaraga zidukoreramo ubu kutugeze hano umwuka w'Imana uri muri twebwe amen turi gukora ikiganiro turi wababiri ariko mu mbaraga zaho kizagera n'isi n'abazacyumva ni imbaraga ziturimo twe twicaye hano ariko wowe uri kutwumva wicaye muri salo yawe hari utwumva ari mu kazi hari n'undi utwumva ari ahandi hantu hatandukanye umenye yuko imbaraga z'Imana ziri muri twebwe uko zari ziri mu batubanjije uyu munsi ziko zigeze amen ziri agira mu zikabanuka Imana ishimereza agira mu nzimbo agirira yo mugira. Izambaraga nako kugukuza ku Imana kuguma kuri we. No mu nzu y'iki? Yimbora. Ariko reka tujye tubwira itorero. Tujye tubwira abakristo. Kandi nabandi bantu batarakizwa bazajya bumva ibi bintu tuvuga, bajye bamenya imbaraga z'Imana isumba byose. Bajye bamenya ko Imana ibakeneye kandi nanone gukenerwa kw'Imana, gukenerwa n'Imana ni inyungu kuwugize gute? Kuwikenera. Reka kakantu gasubiremo. Gukenerwa n'Imana kwawe ni inyungu zawe ukenewe n'iki n'Imana buryo ijuru rikuweho isiga kurwaho natwe abantu tukavaho ibintu byose Imana yaremye bikavaho icyubahiro cy'Imana kizagira gute kizagumaho kandi Imana ntizigira ihomba Imana ntizigira ikurwaho gukizwa ni inyungu zawe wowe ugomba gukizwa niyo mpamvu hari reka nkubwira kandi kantu kwera ko muri mbyavuze ngo imigisha yose y'umugakiza k'Imana twarayeho tumaze kwihana ibyaha bivuze ngo hari abantu bari mwisi bashakashaka imigisha ahantu batayikora bashakira ahantu batariho icyo ni kimwe cyakabiri hari abantu bihombye ibyiza Imana yari yateguye kujya izabahe bitagira gute bitabagira kubera ko hari iki hari hurusika hari hurukuta Imana iturengera uko kwiza kw'Imana gukomeza kubana nande na Yosef yego komeza hanyuma Yosef aza guhinduka iki umutware aho ngaho ni ikindi aza kuza guhinduka umutware kugeza ubwo Farao ubwe yaje kuza kubana Yosef hanyuma aramangwa ari kubungu muri Egiputa tuzakura cyangwa twakura tuzongera kubona he umuntu uri mu mwuka w'iki w'Imana umeze nkande nka Yosef reka nkubwire uje ubwo kwifuzwa ahantu uri aho ukorera iminsi yawe uzamara mwese uje ukiranukira iki Imana kuko Imana izagushyira igikundiro ikugira kugira gute uwo kwifuzwa reka tugere ku musozo tubwira abantu ngo Imana abanye na Yosef itorero rigira gute rihumure naho hazi ntambara zimeze gute ntacyo rizajya gute ntacyo rizaba ntaho ntacyo rizaba kuko ntago rizarohama munya icyo gihe Kristo ntago yatsindwa ku mushinga yakoze wo gucungura iki umuntu wo kuza kuronka itorero ari amaraso arakomeye ntabwo azagajuka umurage ari amaraso atanga n'ubugingo buhoraho iteka ryose niyo mpamvu tubwira abantu batarakizwa bafata umwanya wo gukizwa kubera ko ntahandi hantu hari umugisha ntahandi hantu hari ibyiza ntahandi hantu hari ubugingo uretse mu Mana isumba byose kandi cyakabiri nuko batina gukizwa niko baba barimo bihombya ibyiza by'Imana yabateguriye kubera ko umuririmbyi yaravuze ngo natsinze cyane kugira gute kwitaba Yesu wampamagaraga ngariko nyuma aje kuza kumvira ijambo rye haleluya bimubyarira amavuta mugani wa yamvugo y'ubu ngubu Yesu nashimwe cyane ariko hagarara ukomeye kuko ijambo ryaravuze ngo uzakomezwa no kugira gute no gukiranuka umuntu w'Imana cyangwa se umwana w'Imana cyangwa se umuntu w'Imana azakomezwa no gukiranuka kuko ijambo ryaravuze ngo naramuka asubiye inyuma akagwa akava mu byizerwa ntabwo umutima w'Imana uzagira gute uzamwishimira arabeho reka tugere ku musozo tuvuga ngo bene data namwe bantu mutwumva mukurikira aya macano ariho ijambo ry'Imana
ukaba ushaka kugira ngo ukiranukire Imana ku gatoya no ku kanini. Reka mvuge iki kintu gikomeye kivuga ngo nta kintu na kimwe kiriho cyaruta ubugingo, ahubwo ikiguzi bya gusaba cyose ukwiye ko wagitanga ugizame gukakibona kugira ngo ubone iki agaki agakiza. Ikiguzi bya gusaba cyose ukwiye kuba uvuga uti nagitanga ariko nkabona iki nkabona agakiza, kubera ko iherezo ry'abakiranutsi ni ubugingo buhoraho ariko iherezo ry'abatumvira Imana ni mu nyanja y'umuriro n'amazuku. Nkwifurije guhabwa agakiza n'Imana, nkwifurije kumvira Imana, nkwifurije gukora ibyo Imana ishaka, nkwifurije kumenya ko hari umuremyi wawe, nkwifurije kugira ngo uhagare nk'uko Yosefu yahagaze akajya arindwa no gukiranuka. Reka mbabwire, iyi ntwaro twa gukiranuka ni uburinzi ku mukristo, ni uburinzi ku itorero, ni usabana n'Imana, ni network ihuza umukristo n'Imana. Kuko Imana yaravuze ngo kandi uzajya gutunga urutoki nzajya nduzaho cyangwa nzaruvuna Imana itugirire neza. Niyo mpamvu ubwiye ngo kugira ngo ubeho uri umukristo kandi uri itorero ryiza ukwiye kurindwa no guki no gukiranuka. Ariko intambara uterwa no kubona itorero riri mu miraba mu bihe tugezemo, mu gihe cy'amaterambere, mu gihe cy'isi yirukanka, ntibigutera ubwoba, ntibigukura umutima, nuhagarara nk'uko Yosefu yahagaze. Kuko Yosefu yari mu kirimo, yari mu ishusho ya Kristo. Bora Yosefu yari mu ishusho ya Kristo, nabyo ni ikindi, ariko hagarara ahagaze mu gukiranuka, yemera kujya ahungira icyaha, akemera kugihungira mu kibazo, aravuga ati naho naho ndiho, naho napfa, nziko nkundwa n'Uwiteka, ndi iki? Nda mahoro. Reka dusenga Imana, ariko kandi Imana ihe umugisha umuntu wese yaba ari muri uru Rwanda no hirya yarwo, yaba umuntu wese uzatwumva, Imana izamuhe umugisha kandi izamugirire neza. Amen. Mana Data twese mwiza, uri so umwami wacu Yesu Kristo, icyubahiro n'icyaha iteka ryose. Isi yose n'ibyaremwe byose ni ibyago kuko biri mu kiganza cyawe. Iyo uvuze ngo ikintu kibeho kibaho, iyo uvuze ngo gipfe kirapfa, umujakazi cyangwa umuja wawe we yaravuze ngo ni wowe ushyira ikuzimu kandi ugakurayo, wishazanya n'abami ugakura ku ntebe, ibyo byose urabikora mwami ufite ubutware n'ubushobozi, nta muntu n'umwe, nta cyaremwe na kimwe, nta kintu na kimwe cyaguhangara, uri Imana isumba ibintu byose. Tubonye umugaragu wawe Yosefu atubereye ndetse akabarora, atubereye igihamya, atubereye amateka meza, atubereye ikitegezo cy'urugendo, atubereye rero umodo. Mwami yahagaze mu gukiranuka kandi ari mu bigeragezo, ari mu bibazo, ariko akajya afata ndetse mwami akemera guhungira ibyaha, akemera kubihungira mu kibazo kugira ngo akomeze gukiranukira. Ariko mu kuboko kwawe kwiza kwabaga kuri we, ubuntu bwabaga kuri bakagira umugisha, agahirwa muri byose, kandi irezo rya Yosefu ryabaye ryiza kubera ko Yosefu ndetse na Daniel na Yesu twabonye kanga abo bantu ariho babashe guhagarara muri isi ntihagire ikibi bandikwaho, kubera ko bahagaranye n'Imana, Imana ikabagirira neza. Natwe rero abumva ndetse ijambo ryawe, abemeye kugukurikira n'abandi bataragukurikira, duha umwami ngwino kuri twebwe, umuntu wese abashishwe cyane na Kristo kubohokera ndetse no gutunganira Imana, kandi n'abamaze kwemera Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, ubaha imbaraga bakomeze no gukiranuka, naho isi n'ibibazo byashobora kuremera ariko Kristo uri kumwe nabo nziko ntacyo bazaba. Urakoze roho umugisha umuntu wese abari kure ndetse n'abari hafi, kandi namwe ndatoroba tumuhe umugisha, nanyu mpe umugisha, n'undi muntu wese uzatwumva uzamuhe umugisha, kandi cyo dusabye abantu bose mwami bazumva iki kiganiro, bazakizwa ubundi bazabone iherezo ryiza, bazabona ubugingo, kandi babahawe ingwate y'umwuka wera kuko twamenye ko ari ingwate y'ubugingo. Urakoze rero kuri mu ruhande rwacu, urakoze kutugiriye neza, ngakomeza kutubona mukuru no mu mwuka, komeza gushyigikira amacano y'ijambo ryawe kugira ngo mwami byo dukiraho iby'umumaro, ibyungura umutima w'abantu, ibituma ubugingo buhembuka, ibituma abantu bava mu rupfu bakajya mu bugingo, ujye udukomeza cyane, uduha amagambo y'ubwenge kugira ngo bazajya bakurikira bajye baryoherwa n'amagambo y'Imana akomoka muri twebwe, bajye babona turi soko nziza y'amazi abesha. Urakoze rero, ngaho duhana umugisha n'abera, icyo wari gikomeza kuba cy'umwami Imana muri byose mu izina rya Yesu. Amena, amena, amen. Imana ibahe umugisha. Dushimire umuvandimwe mwemeye kutuganiriza, dushimire n'umuntu wese wabanye natwe mu kiganiro cyacu, ariko hari umuntu ushobora kwifuza kukuvugisha, yakubona gute? 078 yego 5 6 8 4 1 8 6 amen 078 5 6 8 4 1 8 6 iyo niyo telefone yanjye. Imana y'amahoro iduhane umugisha. Ikindi kandi ni ku Ishyanga Ryera TV, uzajye wandikamo ngo Ishyanga Ryera TV, hanyuma ujye ukora sabone, ukora subscribe, uzajye ukana ukazogera, niko nyo numva rubata yambwira. Hanyuma uzagikurikira nawe ibiganiro uko tubishyizeho bikugereho ku gihe, kandi ntekereza ko intego dufite ari ukugira ngo nawe
ujiruke mu ijambo ry'Imana kandi n'ubugingo bwawe uhembuke kandi nawe urushaho kuba muzima tuzatahane mu bwami bw'Imana. Shalom, shalom, shalom. Ni mufashe dushimire babahanga Relax Life Center. Muri uru rugo nuwazahaye havarinjege bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri maze bazahajwe na amibe igifu umwijima indwara z'ubuhumekero ibibazo byo kutuza inshingano z'abashakanye indwara z'imitsi n'izindi bakazibamururaho bakoresheje inyongera mirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na stress. Bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka. Uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center. Telefone ni 0788 2323 68. Iyi nimero iri no kuri WhatsApp.